Ukwibyara gutera ababyeyi neza. Ariko rimwe na rimwe usanga ari imiryango itabona nk'umugisha kubyara, ahubwo ikabonamo umusaraba ukomeye. Ndetse bamwe bagafata ibyemezo bikarishye byo kujugunya abana cyangwa kubica bakiri batoya. Uyu mukobwa twahisemo kwita izina rya Uwimana. Afite imyaka 17. We kuva yavuka yisanze mu muryango wa Mutoraguye. Nyine abana barambwiraga ngo uwo mukecuru ntabwo yigeze abyara, nyine ngo ntabyara yigeze, nyine bakambwira ngo we ngo baragutoye, nyine ibintu. Uyu muryango wa Mutoraguye afite icyumweru kimwe gusa, ubu ngubu amaze imyaka 17 atazi se, atazi na nyina. Gusa ngo yifuza kubona ababyeyi be, nubwo batamujyana, ariko byibuze akagira uburenganzira nk'ubwo abandi bana, akagiraho yita iwabo. Uyu mwana ubu wiga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye, atuye mu murenge wa Mbazi. Mbere yo kumuganiriza, twamaze kuganira n'umubyeyi umurera, atubwira uko yamubonye kuva afite icyumweru kimwe gusa. Ambaye muratangira mutubwira amazina yanyu yombi. Yewe nitwa Dorothea Nakabonye. Twaje hano tubagendereye, ariko nyamukuru inkuru yatugendaga ni kujyanye n'umwana. Mbonye amaze gukura ageze mu myaka 14, 14.5. Bigaragara ko amaze gukura, ariko twaje kumenya amakuru y'uko ari umwana mwatoye, ababyeyi bamujugunye, mukamugirira neza, mukamurera. Uyu munsi amaze gukura, nibyo tuje kujya kutuganireho. Ubundi tubwiye gatoya uko iriya nkuru yatangiye, uriya mwana mwamutoye hehe, bwa mbere mumubona byagenze gute, mujya kumubona? Kumubona namubonye utuye uyu mu gatoboto muri bubona kagari kagatoboto mudugudu ni rubona kagari kagatoboto murenge wa Mbazi, akarere ka Huye. Ngo tubwire ukuntu byagenze, umubona bwa mbere uko byatangiye. Uko byatangiye uri kubona nabaga hanyuma bibiri kabiri gatatu. Umwana rero aje kujya, nari ngiye kugemurira umuntu ku Karubanda gitondo, ndanabaza abantu barayirondo baramufite, bamutoye ahantu yari yarayanyagirirwa aho mu Kabande ngo Karwabuye. Karamuzanye bamuhungana, nyine baje kureba ahantu konse yari ari, baza aho hirya numva konse yaravuze ati uyu mwana baramuha Dorothea. Umwana nagiye kureba ngira ngo ni n'umwana nasika ku rugo nsanga ni uruhinja, ndanigarukira mbega ndanabyanga, ndavuga ndareka reka nase nzamushobora nzamu. Ubundi nina guciye mu ijambo gatoya, kuki bahisemo kuba ngo baramuha Dorothea, bahereye kuki bavuga ati reka tumuhe Dorothea? Ni uko hantu hose nta muntu wari wigeze yamwemera. Basanze bagiye bamuterekana bamubwira ati we mugiye na nyine bavuga noneho ko ziravuga ngo nibamume, kuko bari bazi ko nta wundi mwana ngira. Icyo gihe hari nko mu mwaka yabivuze bibiri kabiri. Noneho ubwo baramuguhaye nawe uramwemeye? Oya, umugabo yaraje hano ngo wari wabanje kumubona ku irondo, aramuzanye araje ahagaza asanze ndimo kwarura, nyine ngo ngemure. Bambwiye se wa mugabo ko uje guhagarara hano mu rugo bite byawe, ati ntibambwiye se ngo ni wowe ngo tujyana ku karere ngo uyu mwana bamuguhe? Reka nta bubasha mfite, ndanamutsembera cyane ariko yanga kubyumva, ndikorera turagenda. Tugeze ari ako kagari abona umwana yagize gutya yahumije umugabo namutwaye gutya, nsamubwira nti zana ngo ufashe umugabo. Naramufashije nawe yikorera ibyo nari mfite. Turagiye tugeze kuka abantu bagenda batwubakaho urugo mu muhanda, tugeze ari ku muhanda ujya ku Gikongoro, nsamubwira nti genda nyiro hati reka data tuzabanza tujyane ku karere. Karere twarahageze ndahabona ahantu mu ijana na karindwi hakoragamo umugabo ngo witwaga Pacifique. Turinjira aravuga abaza umugabo ati se mugabo ati umukecuru nawe wafashe uno mwana wari wenda uzi ufite imbaraga? Umugabo ati reka mfite uduhinja nk'utu ntabwo namutora. Ari Pacifique cyangwa ari Pacifique? Umuyobozi nyine ni uwo muyobozi. Aramubwira ati none se ati cyakora hari ikintu. Umugabo aranze mbega amaze kwanga ngo afite uduhinja twinshi, yarazanaramanutse umukuru dufesa ntiruka bya biryo ku mutwe, umwana ndamanutse nsohosemo aratubwira bate ku muntu ugiye kumufata, arafata ibihumbi 10 agenda ashakemo ikintu cyo kumufatamo, ashakemo ingobyi yo kumuheka n'ikintu azajya anyweramo. Yaragiye umugabo tubura nkaho tuvuganye nabi tusohotsa,
ndamubwira nti ngure nge kugusinyira rero ati wese sivye nka gusinyira ariko ngo wihangane ngo mbabare nani ngize nabi iragiye aransinyira bayampaye adahari mbega ndasohotse usibye ko ntasubiyeyo ku karere ntabwo nasubiyeyo kuva 2002 ntongeye kujya kuvuga ngo nongeye kujya kwa kare amafaranga nagize umuntu ari uwo munsi bampaye nyine bivuze kuva 2002 kugeza uyu munsi nta kindi kintu ubuyobozi nzego bwite za leta zigiye kugufasha ntacyo umwana aramufasha ari mutoya ese wamutoya afite nk'imyaka nkingahe afite yakada nta minsi ntagi yari nk'icyumweru yakira gahinja cyane yararakirwaye n'igisebe cyo kumukunda yego nta n'icyumweru yari amaze avutse ntacyo rondaje umwana amanuka nyenda ngiye ahantu hitwa kwa nyamaswa ngo mu cyarabo hari nguze y'amata ku nomero ya mbere ndaje nguze agasafuriya nguze nkosheje ingobyi ndaje mbega mbaya njya mu buzima bubi umwana buri munsi akaba ararwaye namugira aho mvuye kwa muganga mu bitaro mbansezere nimugoroba nkongera ndasubirayo nk'abiyo bwiza nubwo abantu bandika bangana uko nta n'uwangemuriraga nabagamo gusoma cyakora abanyeshuri bo kuri kampisi bigeze kumva icyo kibazo bajya bangemurira kakiri gatoya ndaje mbaho akagiye bambaza ngo se nzataha ryari nkababwira ngo nenone kandi ntari bunatahe nyine ndaje mbayeho umwana ndamureze ese ubwo wenda nk'umwana muto ukenera konka ukenera naramwonsaga ufasha amashuri kageze warangije naramwonsaga hari umudamu hano hepfo witwa Marini nawe yigeze kunkamira nk'amezi atanu ubwo se kumwonsa wowe amashereka yaraje se byagenze gute narapfaga kumuha nyine agakurubana ariko yaje kuzamo da akajyayo nk'ariko atamuhagije nkamuha n'igikoma ibyo mbonye nako ntiwamenye ibintu niba nta kuri nyine akabiga se nk'akeza yakora rero baje kumpa mituweli yo kujya muvurizaho nanjye nkivuza yego none se tujye gato ku bijyanye no kumenya umuryango wiwe abaye aho ngaho waje kugera wamubwira gute ko wamutoye ko abantu benshi bavuga ko ari inkuru igorana kuyivugira umwana wowe wamubwiye ute ko atari umwana wawe nyirizina wibyariye ko ubwo ari uwo watoye hanze byageze gute akomeje turabana ageze mu mwaka wa kane kujya mbwira ngo abandi bana baramucyurira ngo bamubwira ngo naramutoraguye nkamuhakane nkamubwira ko nta muntu utora undi utora umwana ngo amubone arakomeza arabyanga hashize iminsi mbona yahanze kurya mugati mama wambabure kwambwira ahantu wankubiye ndakwamubwira ko ntamubwira ibintu biri neza tumaze ntese urimo urabyumva utatirikana ari yakiriye tubimbwira ndabyumva ati nese ko abantu n'ubundi babimbwira nanjye rero njyaho ndamubwira ibyo mbashije nuko aza kumbaza ati ese mamaye ubu rero sha ubu hari igihe kizagera ubu n'umuntu araje afite ivatiri aza kubwira ati ngo twigendere kandi uzahita ugenda atereka mama ati nzamubwira naba umugabo cyangwa umugore bazabanza bajye kureba hamwe bansize barebe ko njye hari ati suka imbwa iyo zimbye ati se uwo mubyeyi wambyaye niba ari n'umugore azi isura yanjye azi ndi umukara azi ndi iki bene ibyo ariko nkamubwira nti ibyo ntacyo binatwaye ariko ati ibyo ni akazi kitura arakomeza nkakora uko nshoboye ngashaka ikayi ngashaka ikaramu akaba n'umuhanga buriya ushaka ikayi ikaramu usubwe nkayibura nkaho ngasaba mbega mu mutwe ariko nkumva nabwo ntacyo bitwaye naje kugeza rero ubwo mbona nta kibazo nkambwira ati nanjye makayi nyigiramo neza ntabwo nzajya nyapfusha ubusa uyu munsi arakuze ese kugeza ku imyaka yageze 14-15 nta muntu uraza ngo avuge ngo uyu mwana n'uwanjye aza amwitirira nta muntu uragira muri uru rugo nabo numva n'impuha baba bavuga ngo uyu mwana ngo yabavuka ngo ese ko twabonye umuntu umwitegereza cyane ntiyaba ari nkabura ibyo mvuga nyine ubwo se wavuga ngo umuntu wese ubonye mu muhanda ngo yitegereje umuntu ntahita mvuga ngo niwe uhabe koko nta muntu uzi pe nta wuzi none se umwana aragira ati nkeneye kumenya ambyaye ariko ubu ni ibintu bihenze ariko bishoboka ku buryo ushobora gusanga wenda hari uburyo byakorwamo mwiteguye wenda kuba wenda ari nk'umubonye wenda mukeka
ku buryo mwakoresha n'ibyo bizami bya bimwe byaje gutwa ADN mukamwakoresha ibyo bizami ku buryo umwana yamenya ati papa n'uyu nguyu niyo atava hano ariko mwitegwe kwa mwa wenda mwakoresha ibyo bizami ku buryo mumenya ise cyangwa nyina ku buryo umwana ashobora kumenya byibuze akagirwa uburenganzira kumenya umwana gukoresha ntago byavamo naba ndwana n'ikizu kuwe gitava mu nakare bona nje gushaka uso unabona ubushobozi ubundi reka ntabwo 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 nabo nabwo so bena abandi mu mbonga gira nshaka ntano wange kwa kuze ariko byubuzuye na wamenye ubwo burenganzira akamenya wenda papa we mama we nyine baramutse nabo bamenye baza abanyine bakareba ariko je nta bushobozi akarere kemeye kugufasha ngo wenda umwana amenye ababyeyi bibi nubwo atava hano akaguma hano ariko byibura akabamenya kuko ni mu burenganzira bwiwe umwana agomba wabyemera nabyemera nabyanga akagufasha akabimenya yego ariko ntave hano akuye hano nasara kereka yijyanye wenda ku byo ntazi ariko ubundi ku bwanjye ngo akira ntabwo byakunze sibwo naba mbonye ibikira kereka ntibishoboka no gusaza ubanza aribyo ariyo mpamvu ntabwo nakunda ariko ngo arya abantu bajyaga bacana bakavuga ati uyu mwana tubonye se hari umugabo umwitirira wajya kubyumva najyaga mbyumva ariko nkumva ni ukunsarisha noneho urubuke rero uwo mugabo bakekaga yitwaga muri ndabi naje rero kumubaza mubwira se ko numbona ndeba umwana wanjye igihe cyose ukamwira ngo dore wa mwana umwana akuze uko twajyanye ku karere ukamwanga akuze hari icyo ubizeho numvise avanguzana mu nyungu umugabo yaragurishije ahita yigendera ntumbaza icyamujyanye niba ari byo kuko ni namubwiye ko nzamusenyera akwinsa ku buryo buhagije oya simbize nako tubyihorere tubyihorere ariko abo muri ndabi cyangwa n'abandi bantu wenda bugera mukeka baracyahari ku buryo bibaye ngombwa ko hari nk'ubona nk'ubushobozi bwo gupimisha ibyo bizami bagufasha bakapima wenda byibuze umwana akamenya ababyeyi nta kibazo pe kuko wenda hirya y'ejo nzabona arashaje naho ahamenye nta kibazo ariko abo bose bakekaga urabazi nawe amahitamo nawe abo bose bakekaga avuga ati ashobora kuba ari uw'akanaka ashobora kuba ari uw'akanaka ushobora kubona abo bazi ndabazi naho yari atuye ndahazi nawe kandi ariho ngo abe i Kigali ariko niba kwari ukumubeshya cyangwa ari ukubyitirana byo sinabibyinjiramo cyane ese ubundi nta mukobwa waketse wenda wenda icyo gihe wari utwite wenda ntimumenye uko ibyo byagenze ariko kose agomba kuba atari uwina umukobwa akagomba kuba atari uwina kuki uhera kuki bwa atari uwina hangaha ese ubwo yaba uwina hariya hepfo habura n'umuntu wahuhisa koko cyangwa ugata umwana hariya ntihagire n'umuturage ukubaza ati uwo mwana kuki wamutaye reka nta kwiso oya nta mukobwa kuma mama we ntawe nzi hano uwo numvise kuko ntiwata umuntu hariya mu rwabo uhatuye twabure n'umuntu ukubaza ati yanda wayishyize cyangwa umwana wamushyize yego pe uko rero umva tuganiye neza ubwo ari muratwe muraduha uburenganzira tuganiza uriya mwana icyakoze turahisha amazina yuko ataruzi imyaka 18 n'isura ye tuyihishe ariko ngo mwaduha uburenganzira bwo kumuganiriza gato nawe nta kibazo murakoze cyane aha amazina ntidushaka kuyamenya si ngombwa cyane wenda uratubwira tugize kuyandika ariko ufite imyaka ingahe 17 wakuze urabura umwe kugira ngo ugere 18 tube twagufata amashusho ariko uyu munsi ntitubyemerewe n'izina ryawe ntituritangaza gusa twasabye uburenganzira mukecuru atwemera ko tukuganiriza nawe uratwemera ko tukuganiriza yego mbo batubwiye urugendo rwawe wapfuyemo kugira ngo uri hano mu rugendo rugoranye rutanaruha kuvugaho niyo mpamvu tutari kuganirizaho cyane ariko icyo tuvugaho cyane uyu bwaka kanya ryango tukubaze wowe wisanze hano wumvaga ari mu rugo nakoze nzi ko ari mu rugo nyine ari ababyeyi banjye bambyaye nyine bandera ntabwo nari nzi byinshi ku buzima bwanjye bwa mbere umenya ko watangiye kumva gute ko atari bo babyeyi bawe nyakuri atari bo bakubyaye mu nda wabyumvishe ryari byagenze gute nyine abana barambwiraga ngo uriya mukecuru ntabwo yigeze abyara nyine ngo ntabyara yigeze nyine bakambwira ngo we ngo baragutoye nyine ibintu ngo baragutoye ngo bagutahane nyine mu ishyamba mama wawe yagutaye nyine ngo nyine bambwira amagambo mabi ngo ndi kinyendaro ibindi nk'ibyo ngibyo bakabibwira ku ishuri
Yaba mu gace hano karitse nyine mu gace abana duturanye nyine wasanga ari cyo kiganiro baremo. Na nyine mbibaza na mukecuru arabimbwira nyine ambwira story yose, ambwira amateka nyine byose uko byagenze. Ndabimenya. Ndabimenya. Ubyumvise se ntago byakutwaje umutima, ntago byakobaje numare nk'icyumweru utavuga. Ah, icyumweru namaze navuga nyine naza tubwo nyine n'ubuzima niko byaje. Ntabwo mwabanje kwanga kubikubwira ngo nawe ngumane minisita tuvuga ati n'ibiryo sije. Nawe mubazaga nyine aho kumbwira nyine akarira. Akarira nyine akambwira ati ntabwo urakura ku buryo nakubwira ibintu nk'ibyo ngubyo. Abo bihorere bareke icyo wamenya nge ndi mama wawe. Ntabwo ntabwo baba bambeshya wowe ngize ukuri mbimenye nyine. Menye nuko mbitwara aho nazajya mbabwira nabi mbabwira amagambo mabi nyine cyangwa tukagira n'abakomeretse nyine abakomeretse abandi nyine bitewe n'amagambo bavugaga ntazi nimba aribyo cyangwa atari byo nyine nkamugane wowe uzabimbwire mbimenye. Mbimenye nyine nuko mbafata. Ese ubu ntabwo wenda dusupoze wenda guciye hariya mu nzira ugira gute nta muntu ajya agomba bakeka avuga ati yaba ari papa we yaba ari mama we ntabwo yigeze byumva. Nigeze kubyumva bavuga nyine ngo papa we ngo yaraje ngo bararwana ngo barakurwanira nyine ngo uriya mukecuru ngakwima papa we ngo papa kubera icyo gihe nyine ngo nagaragaruka ariko njye ntabwo mbizi nyine. Nuko nyine amagambo yazaga asanga numva bavuga. Mama wawe nta gakuru na gato wenda ugiye kuva babigura? Nta gakuru na gato kewe ntako na nakamwe nzi. Icyo bavuga ni mi papa gusa ariko mama wapi? Icyo bavuze nyine ni papa nabyo ni rimwe nyine nabyo mvushe babimbwira nawe. Ko ntago byabyoroshye. Cyane ntago byabyoroshye. Ku ishuri nta magambo nk'ayo ngo yagusesereza nta bajya bakigucyurira ntabyo cyumva. Ntabwo bigeze babimbwira kuko nyine nigaga ahantu nimba batabizi nyine ntabwo bigeze babimbwiraho. Banimaga umukecuru nkamujyana nyine bazi ko ari we mama umbyara. Uyu munsi se wumva byakora gute kugira ngo byibuze urumva ni uburenganzira bwawe kumenya umuryango wawe kumenya abakubyara wumva byakora gute kugira ngo byibura ubamenye nubwo nzi ko nawe utakwifuza kuva hano ahangaha kuri umukecuru ntiwahava ndabizi neza babimutubwira kare wumva hakorwa iki kugira ngo byibuze upfe kumenya aya wa muryango wawe. Nihakorwa ubufasha mukamfasha nyine mukashakisha mu buryo bushoboka nuko mushoboye abafite amakuru bakayatanga nyine ubundi ibindi naho Imana. Nabo ngabo wenda se ntabwo byo wenda nabo ngabo bakeswe n'abaturage hano hafi abo bagabo wenda babapimana? Ya bashaka kubapima bakapima DNA nyine. Ya bo nyine ba kugira ngo kuri nyine kugaragara ko byagaragara. Kubamenya we byagufasha iki? Kubamenya byagufasha iki? Nakwishema nyine namenye umuryango. Yego ntabwo yaba yarandeze ariko ntabwo byakora kari mama cyangwa papa. Buriya nyine nawe wenda afite impamvu yabikoze kuko nta kintu kibaho kidafite impamvu yacyo. Uyu munsi urabona imyaka ugezeho gutyo uko ingana maze kugira uyu ni umuryango wawe niwe wakuyemo ni uzi wonyine umukecuru umufata ute umva uzamwitura iki wenda umunsi wageze ku buzima ushobozi ushobotse? Ntabwo nzi icyo namwitura kereka Imana yonyine nibizi kuko nimenye ubuzima bw'umuntu buri imbere ntabwo avuga ngo wapanga iki nyine ariko nzamwitura uko nzashobora. Kuzashobozwa? Uko nzashobozwa n'Imana nyine nzamwitura. Mu ishuri wa kangahe? Ntabwo ndenga icumi. Ugezemo kangahe? Ngeze mu wa kane segonderi. Ese hari nk'abantu wenda hari abantu burya babaho bavuga ati bashobora gufasha abantu bashobora kumva nubwo batagufasha wenda kubona ibyo bizami ngo bikorwa cyangwa kugira gute ariko bashobora kuvuga ati reka twenda tumufashe uyu mwana turebe ko yakomeza kubaho neza gutera imbere naho hari wenda muryango ugire ni iki kibona hano bivuga ati wenda bamfashe iki bagira gutya abo wumva ikintu ukeneye cyane bashobora kuba gufasha ni igiki? Nkeneye icyo nakenera cyane ni ukumfasha kwiga.
bakanere imbaraga nyine bakanere inkunga bakamfasha wenda nk'ahantu tuba twigasi habiye ntawe kwifuza nyine kutiga ahantu heza nyine hazakugirira akamaro mu buzima buzaza nyine bakamfasha bakanere inkunga nkajya nko mu kigo nyine gisumbuye aho niga ya mu ma section nyine meza nyine wiga uvuga atenda n'indangiza nzabona akazi Ibimese ibikoresho byo kwiga ni uburyo bwo kwiga bwo babworoshye hano. Nako babworoshye nyine nuko byihingamo. Arabishakisha nyine hasi hejuru. Umva iyo amashuri atangiye nyine nta urya to. Umukecuru abyishakamo na muzi. Abyishanga abyishakamo wenyine. Uyu ntago se ntago ugiye uvuga ati wenda ati hari bya nyimye wenda ukavuga atabinye. Ntago yabinyima bifite. Njyana ibibonetse nyine ibihari kuko ntago yanyima ikintu agifite nkiruze. Nk'umwana w'umukobwa ugeze kuri imyaka ntagiye wenda umvura arikiye iby'abandi bafite wenda babe mu muryango ukomeye cyangwa bafite basi bafite ba nyina ukumva urabereke wenda kujya gutera nk'ikibazo. Byashoboka ariko nyine igihe kigira icyacyo ndavuga nti ubwo nabifite n'umutsi bakaba bafite nanjye ejo nabigira ukanyurwa n'uko mufite nkanyurwa n'ibyo mfite nyine kandi nkumva birampagije kuko hari n'abandi baba batabifite bifuza ibyo mfite ese nk'ubu nkawe mukecuru ndagiye bajya gukwereka nk'aho hantu bavuga bagutoye cyangwa ntabwo ugira amatsiko yo kuhagera iyo uhageze wumva bimeze gute nta kintu umva gikubuze mu mutima ntabwo mpaze ntabwo ndahagera wifuza kwamenya se byibura mba nifuza kwamenya no kumenya nyine byinshi byaho yego ariko nako ndahagera nyine abari mu bintu byinshi kujya rero kumubwira yagiye guca ishuri avuye yananiwe ngo ujya kunjyana aho ngo njyana aha biba bimugoye nyine abananiwe uyu munsi uhuye na mama wawe wakubyaye akaguta cyangwa n'uwo papa wawe wakubyaye akaguta uhuye n'abo babyeyi gito umva byagenda gute cya mbere nababaza nababaza impamvu babikoze nyine impamvu ba nakubwiye ko nta kintu kiba kidafite impamvu kuko ntabwo wafata umwana wawe wabyaye ukunda igise yashoboraga no kwikuramo nta itaranavuka ariko nyine wenda afite impamvu yabikoze n'impamvu yanshyize aho ngaho ya nkanza nkamubaza nyine akabinsobanurira n'ibindi bikaza nyuma umva wababarira nabababarira rwose rwose nabababarira umva ukomeje kwiga indoto zawe bazabamwe nifuza ngiye kuzaba umunyamakuru ukajya gukora ku itangazamakuru nk'uko natwe tubikora cyane nkajya nanjye nirirwa nembera mu bana bafite ikibazo nk'icyanjye nanjye nkabakorera ubuvugizi nyine bo reka tugushimire rero kubyibuze no kwihangana ariko nawe ukomere nyine n'icyo bitanga uzakimenya yego murakoze